very simple. Akanjye ni akazi gato cyane. It is to conduct you, kubereka some of the important points z'iyi Murindi, then the rest ni conversation yanyu na HE. Ntabwo ndi bwinjire muri conversation ye, ngenda bereka gusa ahantu hari important hano ku Murindi. Wenda first I will start ko twageze dute ku Murindi hano, Murindi waje. Umurindi kuhagera was a long story. Ni urugendo rurerure narwo kugira ngo tuzagire hano. Nta nubwo the dream yo kuhagera, it was not obvious. Ntabwo RP yatekerezaga ko yagera ku Murindi. Umuntu yaba yibeshye kubera ko imyaka ya mbere tutaragera ku Murindi, ubwo ni 90 guhera October kugera December, then 91 yose, the whole of 91, then kugera 92 June 5th dutera ibyuma. Urumva from 5th 92 gusubira inyuma to October 10th ni urugendo rurerure. Urugendo rwahereye Kagitumba, abantu binjira on 1st of October 1990, bakagera Nyagatare, bakagera Gabiro, bakagera za Kabarore, and then bakaba overpowered, bakaba defeated, tugapfusha abasirikare benshi cyane, then tukaba scattered mu Kagera National Park, abandi bakananirwa bakambuka Tanzania, abandi bagasubira iyo bavuye Uganda n'ahandi. And then mu byumweru nka bibiri n'igice bibiri, around the 15th, His Excellency araza aje asanga situation ari mbi cyane, iri irredeemable, ari situation udashobora kuvuga ngo ufite uko wayisavinga. It was unsavable urebye kuko hagera yageze Kagitumba cya mbere asanga abantu barashwe baryamye hasi batariho bavurwa neza bari 250. Mu byumweru bibiri gusa ajya kuza twari tumaje gupfusha abasirikare batari hasi yabo ngabo nabo 200 n'abandi. Abandi basa nabigendeye, abandi barimo bari scattered mu Mutara aho ngaho, batari muri formation yo kurwana hariya, uretse formation yo kwiruka guhunga, nta kindi bakoraga. So urumva icyo kintu yaje asanga cyari ikintu kitoroshye kugifata. Story yacyo ni ndende ariko umuntu yayicamo yihuta. Icyo yakoze no gukusanya abari bahari, akusanya abari bahari, arongera atarura n'abandi bari barahungiye Tanzania n'abandi bari barahungiye Uganda, aratarura azana bushya. Basically ashyira abantu, abatangiza bushya, atangira urugamba nko kurutangira bushya, ariko arutangira mu buryo bwe butandukanye n'uburyo twarwanaga mbere. Mbere twarwanaga nk'abiyahura, twarwanaga recklessly, twari reckless pe, twari ibyihebe, twari abantu badatinya gupfa na gato, kubera ko ntaho biba n'ubu ngubu umuntu abitekereje nibwo ugira ubwoba, kuko kuvuga ngo hari 14.5 mu Mutara hariya hashashe, ifite 4 barrels, ifite amasasa ahagije, irakurasa uyireba inyanyagiza gutya, mukagenda mutangiye muri 200 mukayigeraho muri 20. Icyambere murayigeraho mukayifata, ariko ntimushobora no kwirashisha kandi yabamaze. Nuko twarwanaga, twari like ibyihebe just. Icyo twadufite ni courage iteye ubwoba, courage iteye ubwoba. Iyo courage rero afande yayubakiyeho, and abanza aradukusanya atwereka ko turwana nabi. N'abakamandazi yahasanze abakusanyije barahari, bamwe baracyahari, ba Samukaka, ba Musetu, ba Dodo, baracyahari abarisini. Abakusanyije arababaza ati ikibazo mufite niki? Bataduye turusha imbaraga. Aravuga ati ntabwo aduye ashobora kubarusha imbaraga, nta duye wabarusha imbaraga murwanira ukuri. Iyo urwanira ukuri kuba gufite imbaraga kurusha icyo ari cyo cyose. Ati rero ikibazo cyanyu nuko murwana nabi,
so ahindura imirwanire completely. Tuva muri kwa kurwana ko kurega gatuza imbere y'umwanzi uturusha ibikoresho ari mu kirere ari hasi za burende n'iki, adushyira mu kurwana intambara ya gorira, kurwana intambara ya kinyeshyamba, ukarasa umwanzi aho ubona ushobora kumurasa, ukamurasa igihe ushakiye, ukamurasa hatagukeka. Tumenya kurwana nijoro, tumenya kugenda nijoro, ukagenda nijoro ku buryo ushobora kugenda nijoro wikoreye imbunda n'amasasu n'iki muri iyi misozi hatari umuhanda, kandi ntusitare kandi ntugwe, kandi ugashobora no gusinzira nk'iminota nk'itanu ugenda, kandi ntute umuhanda, ntunagonge mugenzi wawe. Ibyo ni ibintu umuntu amenyera ku rugamba bikagira. So yadukuye rero Musayidi wo mu Mutara atuzana muri aka gace, ntabwo ari hano ku Murindi, ni mu bice bya hano hafi, ntabwo ari kure, ahitwaga Komini Kiyombe, turwaniramo mu misozi. Ariko still mu misozi naho kubera ko twari tugifite imbaraga nkeya, umwanzi afite imbaraga nyinshi, naho aturusha imbaraga, tubona ko bikomeye. His Excellency arongera afata izindi ngamba, adukura aho ngaho adutwara mu birunga, mu mountains, Muhabura, Gahinga, Muza, Sabyinyo hasi yayo, na biriya bisozi byindi bya Karandaryi, Bisate, Bisoke gutyo. So aho ngaho mu Rugano hari hafite ibyiza byaho n'ibibi byaho. Ibibi byaho ni ibihe? Nimbeho ikabije cyane, ikabije yambeho udashobora gufata imbunda ngube wafungura safe urase, gufungura safe bikanga, intoke zagagaye, ugashyiraho n'amenyo bikanga, umwanzi akaza umusirikare akananirwa gufungura safe kubera inzara n'imbeho n'iki, hazamo indwara za tuberculosis, TB n'iki. Ariko icyiza cyaho kindi ni uko ni ishyamba, ni hejuru mu misozi, harapfutse. So umwanzi ntari buzane indege, umwanzi ntari buzane burende, umwanzi ntari buzane ibimodoka, umwanzi ntari bukurasa kureba. So umwanzi yabaga forced nawe kuza n'amaguru nk'uko natwe twari turi ku maguru. Okay, yazaga we yariye afite yifubitse, twebwe tutambaye. Buriya kwambara kwaje nyuma. Hariya mu birunga bari bafite inkweto ni bake, kandi ubwo harakonje, yarasitaraga, inzara zikavamo, ntamenye ko zavuyemo, agakomereka ntamenye ko yakomeretse. Nowe byari bigoye cyane. Ariko nibura abantu batirukanka, umwanzi adashobora kutugeraho kuko ni mu misozi nubwo hakonje. Ikibazo kikaba inzara n'ibindi. Mu birunga twahageze nko matariki 20 z'ukwa mbere 1991, 23 rapiye itera Ruhengeri, ifungura abafungwa barizinde, babiseruka, ba Dr. Rudakubana uyu ambasaderi wacu muri Angola ubu ngubu yari umuganga icyo gihe, ubwo baraje Doniza aradufashije, yahise avura abantu. Then mu birunga His Excellency niho yaboneye abasirikare benshi icyarimwe, noneho atangira kubwira abasirikare uko ashaka intambara, uko bazayirwana, n'iki intambara igamije, vision ye n'icyo dusabwa kugira ngo tuzatsinde urugamba, discipline, ideology, byose atwigisha. Abasirikare bamenya, bajya hamwe bose, kandi mbere byari bigoye, urumva, kubera ibyo bibazo. Iyo abantu bafite ibibazo n'ahantu habi nk'aho ku rugamba, bararyana hagati yabo. Abavuye Uganda bararyana, n'abavuye Burundi, abavuye Kongo barabona ko atari ibyabo, bavuga indimi zitandukanye, nta nubwo twavugaga ururimi rumwe, byari bigoye cyane. So aho niho twatangiriye ndi umunyarwanda, niho twabereye kuba abanyarwanda, naho twatangiye kuba abanyarwanda no kumva ko turi bamwe. So ashyiraho discipline, ashyiraho inzego za gisirikare zireba discipline. So tuva mu Rugano ubwo, ariko ntabwo yigeze ahagarika kurwana. Ubwo twakomezaga turwana hariya mu birunga, ntaho tutarwaniye, hariya za Butaro, za Kabatwa, tuguma turwana, ariko organizing force. Then noneho akuraho abasirikare bamwe abasubiza
mu Mutara. Abashubije mu Mutara kwari ukugira ngo umwanzi, kuko twagiye mu Birunga, yaraje wese ajya Ruhengeri, ajya kuri iyo sekta, aba mwinshi pe, ku buryo hafi kudusanga mu Birunga, ku buryo yaratuzamukanye ajya hejuru ya Karisimbi, ya Muhabura. Buriya hejuru ya Muhabura yahashyize defense, noneho akajya aturasa hasi mu mutwe na za motars, kugeza aho twohereje force, His Excellency yohereza force ijyayo hejuru. Buriya ku top hariya ya Muhabura hariya twaraharwaniye, umwanzi arahava, ubwo tugira agahenge. So kugira ngo umwanzi agabanuke mu Birunga, His Excellency yohereje forces nyinshi mu Mutara. Zigeze mu Mutara zirarwana, umwanzi agabanuka mu Ruhengeri, asubira mu Mutara. Ubwo hariya tugira agahenge. Tugeze agahenge, umwanzi akonsentratinga mu Mutara, His Excellency ubwo akongera ibitero Ruhengeri, akongera ibitero Ruhengeri, umwanzi nawe agasubira Ruhengeri, gutyo. So tugeze aho rero, His Excellency nibwo Habyarimana yavugaga ngo ngo inyenzi inkotanyi, inyenzi ngo nta hantu ziri, nta gihugu zifite, ngo zihora ziruka gusa. Kandi koko ntabwo twagumaga ahantu hamwe, twarirukaga, twagumaga duhindura position. So akavuga ati ziri hehe, ntazihari ku butaka bw'u Rwanda. So His Excellency ahitamo gufata force ayohereza jyana hariya Gikoba, murahazi Gikoba, hariya hari indaki. Noneho ategeka buri musirikare, buri kamanda gucukura indaki. Arabanza acukuriye infactiye n'igihe wayicukuriye iri Gikoba, arayicukura n'iyi n'igihe wayicukuye. Arayicukura, amaze kuyicukura azana abakamandazi bose bakuru, arabereka ati murabona iyi ndaki, arayibatembereza. Ndashaka ko buri musirikare wese agira indaki. Ni ukuvuga ko iri mu ndaki, umwanzi akaza akarasa, ntabwo uvamo, guma muramutegereza, ntabwo wava mu ndaki ngo usohoke mukereka nyine byabaye bibi cyane. So His Excellency ategeka indaki. Kuba rero yarafashe Gikoba akahagira indaki, noneho bikitwa ngo RPA hari ahantu yafashe permanently. Habyarimana yarasaze, agaba ibitero bya bindi biteye ubwoba, abyita amazina. Icya mbere akita Simusiga, icya kabiri akita Rukokoma, icya gatatu akita hari Rukokoma, hari ratissage combiné, operation ratissage combiné, zose abyita amazina. Noneho agera aho ngaho kimwe akita Muvumba mobile. Muvumba mobile yayizanye kubera ibibazo byabo by'amacakubiri bye. Rukokoma inaniranye, ratissage combiné inaniranye, noneho azana Muvumba, akuramo mu basirikare, yirukana bose abavuka muri South, azana Abanyagisenyi gusa, avuga ngo abandi bose ngo ni inyenzi, nabo baragambana abo muri South. So azana Abanyagisenyi gusa. Umva kuzana Abanyagisenyi gusa, nabo barashwe. Ubwo tugumaho Gikoba iba permanent, iba centimeter, tuyita centimeter kuko ntabwo hari ahantu hanini. Ariko bigaragara ko Habyarimana twamurushije imbaraga, adashobora kuhadukura. Abasirikare bamera neza, hari intoke, hari iki, hari ibishyimbo, bararya, bamera neza. Twumvaga ko abasirikare bumvaga ko ari aho ngaho gusa, nta handi tuzajya. Bumvaga ko twarangije pe, abenshi, ku buryo yageze aho ngaho aravuga ati ahangaha tugiye kuhava, tugiye gutera ibyumba. Gutera ibyumba ahantu tumaze hafi umwaka tuharwanira, twarahafashe. Bakamanda bakuru baranga, ntibanze ngo baravuga ngo no, ntawabwira kamanda ngo ya, ariko barivovotaga bakavuga ngo Safande nituva ahantu twafashe tukahata tukajya gutera ibyumba bakatunesha, n'aha ngaha twahataye tuzajya hehe? Urumva iyo byageze aho rero
mu ntambara iyo ari yo yose komanda afata ibyemezo, yafata ibyemezo akabyekisecutinga, yabyekisecutinga akamanaginga na risks zaba involved, finally niwe ufata decision. So yafashe icyemezo rero aravuga ati ahangaha Gikoba turahasiga force nke tugiye kurasa ibyumba. Arababwira ati se murabona nitujya kurasa ibyumba Habyarimana arabashaka iki hano Gikoba kandi tugiye kurasa ibyumba? Ati mwe mukoresheje ubwenge bwanyu mwabona turasha ibyumba Habyarimana akaza Gikoba gukora iki? Ata of course arajya ibyumba, kandi koko niko byagenze. His Excellency yaraje n'ingabo yaje mu wa mbere arazizana zaciye ahangaha. Aha hose ku Murindi hari umwanzi, hariya haruguru Kaniga hari Radio Muhabura, hejuru hariya hari Radio Muhabura naho hari umwanzi. Iyi misozi yose reba hakurya yose yariho umwanzi, yose buri musozi wose kurinda ugera ibyumba. Ariko force yazanye yaravuze ati uyu mwanzi wese uri kuri iyi misozi yose mumwihorere, mumuceho mu ijoro ngo mugende mujye kurasa ibyumba. So ni ukuvuga ko twagiye turasa ibyumba kandi umwanzi twamusize inyuma yacu. So ariko force zindi yazanye nyuma zo zagombaga kurasa uyu mwanzi wasigaye inyuma, ariko iza mbere zarashe ibyumba. Icyo gihe biroroha cyane, biroroha kuko urwana hano yumva byumba iraswa kandi byumba ariho headquarter yabo, arwana already yumva ko yacitse intege. Because operation zose ntabwo zigenda neza. Muri iryo joro abantu bagenda, buri force yari yayitegetse aho iri bujye kurasa. Yagomba kurasa hano yaje itinze, ntabwo tuzi icyayitishije, yitwaga Alpha Mobile Force. Bayiha ibihano bya gisirikare murabizi, arayihanira, arangije atunga urutoki hano ku Murindi ati uriya mwanzi uri ku Murindi ntarahumbye kugira ngo mwikureho ikimwaro n'ibyaha mwakoze, umwanzi aba atagihari. Bavuye aho ngaho nk'abasaze. Umwanzi yagiye kubona aka gasozi kose n'inkotanyi gusa, arirukanka. Ugaba bavamo hakurya mu Nyagiro, bavamo hakurya Bungwe, bavamo Kivuye, bavamo hose iyo misozi yose byumba. Ariko ibi byumba irananirana kubera ko Habyarimana yazanye ingabo zose, izi Kigali, iza Ruhengeri, iza Rulindo, izo mu Mutara, zose zaraje ziduteranyiraho ibyumba. Twarwanye iminsi 2. Ku munsi wa kabiri His Excellency aravuga ati icyo Habyarimana ashaka ni ibyumba, ni umujyi. Mwebwe ni mumurekera umujyi, reka tusubire inyuma ho gatoya. Abasirikare basubiza inyuma ho gatoya, cukura imyobo. Ubwo ducukura imyobo guhera Butaro gutya kugera mu Mutara. Hahandi ya sentimetero twabagamo ya Gikoba yikuba inshuro zirenze 100 ubunini, ahantu hagutse rero. Ubwo His Excellency ntabwo yabaye hano ku Murindi bwa mbere, yarabanje abaho hariya Rubaya, yabayeho gato Bungwe, yabayeho Rushaki, na hano inyuma y'uyu musozi hari intoke zihari mu rutoke naho yahabayeho. Then rimwe aza hano, urabona yari izini y'icyayi, aza hano kwa kundi yabaga atembera. Ageze hano aravuga ati ndaguma hano. Umwanzi ari hakurya hariya. Abafaransa baraje bazanye imbunda yitwa 105 twayitaga Dimba hasi. Turavuga tutahantu Dimba hasi ntabwo twayikira. Aravuga ati ngiye ntabwo mpava. Ubwo biba ngombwa ko tugomba gukomeza imbere hariya, ariko no gucukura indaki. Mu mezi ya mbere nimwe yabaga, nimwe yararaga, kugeza aho umwanzi twamwemereje tukamwigizayo ku buryo atashoboraga kurasa hano. Nibwo yatangiye kurara hano muri iyo nzu. So ubwo mushobora kureba inzu